Byiza kuri wowe wakoze subscribe kuri Gasumida TV unwa muhungu w'abanyarwanda jitwizwa mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazanya ngo murabizi ni wa muhungu w'abanyarwanda jitwizwa mipanga yimaze kubona kano gasunzu ugiye tumenya ngo muhungu yahageze. So uyu munsi ndashaka gusubiza abantu bahoraga bambaza ngo ese jitwizwa mipanga umuntu bita Professor Charles Kambanda koko no mwarimu ndababwira nti nzabashakira amakuru ya nyayo yimbitse bura ntago nyankunda kuvuga amakuru ameze nk'ara yaharabika nkunda kuvuga ukuri nkagushira hanze ukagutora ukabyanga cyangwa ukabirika gemba nagiye. So uyu munsi ndashaka kubwira ko bita Charles Kambanda cyangwa se mabya yine ni izina Charles Kambanda yiswe n'abanyeshuri kubera ko ngo hari umunyeshuri umukobwa yashatse gucumita biranga akomeza kumufosinga umwana w'umukobwa agiye kubona bona nyaguhamba Charles Kambanda wirirwa pfobye Rwanda na pfobye ubuyobozi bw'u Rwanda agiye gukura mu ruboro ahita abona umwana w'umukobwa ahita abona ngamabyane ubundi umuntu w'umugabo muzima akwiye kugira amabyabiri ariko Charles Kambanda ngagira amabyane bakaba bamwita amabyayine. Nyuma yaho Charles Kambanda akomeje gusubira ku mbuga nkoranyambaga n'ibiki byose baza kumwibutsa ko ibyo bintu yigeze kubikora amera nk'umuntu ugiye gucika intege aragenda nyuma ariko yongeye kugaruka avuga none ubusutwa n'ubuntu bw'ubugambo budafite epfo na ruguru. So Charles Kambanda kugeza amaginga yangaya ejo bundi ahangaha hamerutse gutungurwa no kubona ajya ku mbuga nkoranyambaga akiyendagaza akavuga ko ngo leta y'u Rwanda hari igihe kizagera ngikavugana nande ngikavugana n'umutwe w'iterabwoba wa FDR. So yo FDR witwe Charles Kambanda yirirwa singiza buri munsi yirirwa arata n'ibiki byose ndagira ngo musubize mu ijambo rimwe nta munsi numwe ndetse nta n'igihe kizigera kibaho cyuko leta y'u Rwanda ijya kuvugana n'izo ntera hamwe FDR ntago biteze kuzabaho mpwe entre twagiye. Abantu bambazaga ati se Charles Kambanda umwe twirwa tubona kumbuga nkoranyambaga uvuga didimanga uvuga ibintu by'uburimi by'uburofa n'ubugoryi ese koko ni mwarimu ubwo abantu babimbajije kugira ngo bamaking sure bamenye neza niba koko umuntu w'ikigoryi ufite ubwenge bumeze buryo bungana gutyo ashobora kugwa koko ari umuprofeseri. Charles Kambanda birashoboka ko yaba ari profeseri ariko harandi makuru natohoje rero maze kugenda ncakisha hirya no hino naje gusanga uwitwa Charles Kambanda ugeretseho no kuba ari umwarimu ariko nyine abantu basigaye bibazaho cyane niba kuko ari umwarimu w'ikigori kikubera iki. Nyuma yaho naje gusanga n'andi makuru agaragaza ko uwitwa Charles Kambanda yasweraga abana ababeshya ko azabahereza amanota. Ngibi mbishyize muri video rwose atazagira umuntu uvuga ko ngo ari ibintu mba nahimbye ngo mbagira ngo mparabike oya gese ijya mparabike. So ndagerageza ibishoboka byose umuntu wese akabibona agahita avuga ati koko Jesu wa mipango ibyo uvuze n'ukuri. Hashize imyaka itatu witwa Charles Kambanda arimo aragerageza gucumita umwana w'umukobwa amubebeshesha ko azamuhereza iki azamuhereza amanota. Nongeye kubwira n'indi kesi yigeze kubona none bamuvumbura yuko ngagira amabyane. Sinabibwiye none. So uwitwa Charles Kambanda abantu bamuzi cyangwa se abantu bajya bavugana nawe bya hafi ndagira ngo mugenere buno butumwa. Mugenere ubutumwa bugira buti nta munyarwanda wagira ubugoryi cyangwa se wakora nk'ibyo uwe Charles Kambanda ukora ibyo bintu byawe uzagenda ubigumane hiryo ngiyo ariko gusore ko butiko n'ubugambo bwo kumvikanisha ku Rwanda ruzigera ruvugana na FDR. Ikindi kandi uwo mutwe witera bwo bukorana nawo wa RNC nibyo byihebe ngo bya FDR nibiki byose mukorana rwose ibyo mupanga ibyo mutekereza byose nta narimwe muzigera muhunga abanyumutekano w'abanyarwanda nkunze kukubona uvuga ngo ibyo ukuntu abahutu ngo biki nibiki uzagenda ugumana iyo ngenga bitekerezo yawe abanyarwanda twe turumwe ibyo by'amacakubiri ntabyo tugira twe turumwe gahunda n'indi umunyarwanda uko niko gahunda imeze ariko buriya nta nubwo binagutera isoni kubona umuntu nkanje jiswiza wa mipango we Charles Kambanda wagiye ku ishuri ukicara ukagira naho ugira grade ya profeseri ukabona umuntu nkanje enetre individi uraho gusa uturutse kantaranye ndimo ndakugira inama ubwabyo ntago bigutera n'isoni ariko guys mujye mugende municari mwigaye murebe ibintu by'ubugoryi bisigaye
muri ibintu by'ubugorje mwirirwa mu kumbuga nkoranyambaga maze ngiyewe emetrele video ibereye aho ngaho n'umudigi wanje nijigo rimeze neza risa neza ritembi toto nkaza nka kugira inama kandi ngo waragiye ku ishuri murumva atari ibintu byo kwigaya kwe mwakicaye mu gatuza mukaza mukuba ku Rwanda rwacu twese abanyarwanda ibyo byamoko n'amacakubiri no gutekereza ko muzaza mugahiri ku buyobozi mugatera kaduruvayo mukabivamo mwabicucuma hano ubwo munatekereza kweri ngo wumve ko aho ngaho imahanga hantu muri ndakeka ko hano umuntu numwe kuri mwebwe mwembi mwese mwirwa muvuga ubugambo ku mbuga nkoranyambaga ndakeka ko nta n'umuntu numwe ufite $10,000 y'idolari kuri konti uku niko kuri abenshi muri mwe mutunze na za food stamp nka katurayishimiye ko kandi nabyemereye ko ngo gatunzwe na food stamp ugafashwa na leta so muzakomeza kubaho ngaho mufatwa nk'impunzi kugeza byari kandi muvite ibihugu by'amavuko ahubwo mu mvita isoni nipfunwe zo kubigarukamo bitewe n'uburyo muhora musenya igihugu muhora muvuga nabo ubuyobozi mwabicucumwe leta yacu irahari kuba mwababarirwa rwose ni ibintu byoroshye mwararabibonye ko n'icyakigori y'ikindi cyababariwe abo bitabaruse sabagina barababariwe so ni ibintu byoroshye cyane mwebwe gusa icyo mwagakwiye kumva ni ugushira isoni ukavuga uti jewe nemeye gutaha ariko gutaha kwawe ugomba gutaha nyine uri ku murongo nk'abandi banyarwanda twese tugenderaho uri anordre atari ukuza ngo urasandaguza iby'isanze urwanda ntirukeneye umuntu uzaza gasandaguza iby'isanze urwanda rukeneye umuntu uza akajya anordre niba ari ukuvuga ngo ni gahunda ya leta ni gahunda y'umuganda ni twese tukawujyamo atari byanyo kuvuga ngo bamwe barasanga bahinga ibikundi ngo bagere no byo ngibyo ntago byari niba ari byo ngibyo mutegereza kuzazana komeze mugumi yo nkiyo mwanguro bemo so hano ni kuri Kasuku Media TV ndashaka uno munsi abantu mwese bamunkurikira 5 kwa 5 nagira ngo mutangire kujya mutera comment utere comment duhande ibitekerezo turebe ukuntu gahunda nyine ya hano kuri Kasuku Media TV dutangira kujya dukoma tugakoma ariko murabizi neza ko nk'ubu ngubu uramutse ugiye muri comment ugahita wandika ngo Charles Kambanda nimbwa nimbwa mbi y'umurizo mubi kirabibona aho cyicaye kirabibona cyamara kwibona cyati vuga wewe uzi ko abanyarwanda bose koko bamaze kubona ko ndimbwa niko bimeze so abantu mwese ndashaka ko muzajya mutera comment ahangaha niba tugiye gutatura Charles Kambanda mujye muhitamuza mwandike Charles Kambanda nimbwa avuga ibi nibi ruje rwireba rwiseke uru nturu rugabo bajya barwita imbwa imbwa yakasoza so mwese muzo kuza gutera comment ahangaha muvuga ko Charles Kambanda ari imbwa ubundi turakomeza tubane gatanu kuri gatanu guys murabizi indi Kasuku Media TV sinjya mbwira umuntu ngo kora subscribe cyangwa se ikindi ariko ubaye wabishobora wayikora utanabishoboya nta kibazo rwose urore